Mbahe ikaze kandi mbashimire ko muri abakunzi rero bakadasohoka. Murabizi ko ngenda mbahigira amakuru agiye atandukanye. Rero ubu ngubu ngiye kubabwira inkuru zigezweho ziri gucicikana muri iyi minsi. Rero Joseph Chameleone ari mu gihugu cy'u Rwanda, rero yagaragaje inkuru y'ukuri rero yihishe inyuma y'indirimbo ye ikunzwe cyane yitwa Badilisha. Rero iyi yasohotse mu mwaka w'2018 kandi ikaba imaze kurebwa rero inshuro zirenga miliyoni 25 kuri YouTube channel ya Chameleone. Chameleone rero yavuze ko iyi ndirimbo yayanditse nyuma y'igihe rero yiyumvagamo ikimwaro ndetse n'agahinda kubera uburyo yari atangiye rero kwitwara nabi mu rugo rwe, aho rero yajyaga agaruka isaa 5 za mu gitondo avuye mu bitaro, agasanga rero umugore we Daniella arira bitewe n'uko yamubabaje. Rero ubwo Chameleone ahitamo kuririmba iyi ndirimbo. Rero andi makuru, nyuma y'uko Khalfan Govinda avuze ko Marina agomba kumusaba imbabazi kubera kumusuzugura, uyu rero Marina yasubije mu bwishingizi bwinshi cyane, amubwira ko umutwe we utari gutekereza neza. Yakorogoshoye rero Khalfan Govinda, amubwira ko Khalfan Govinda ngo adafite umutwe utekereza neza. Ibi byose rero byabaye nyuma y'uko Khalfan Govinda agiye ku rubuga rwe rwa TikTok, hanyuma agashyiraho amashusho avuga ko yababajwe cyane n'uko Marina yashyize hanze indirimbo nshya kandi hariyo baherutse gukorana itari yamara igihe. Ubwo rero Marina agahitamo gushyira hanze iyi nshyashya adashyize hanze iyo yakoranye na Khalfan. Marina rero yagiye ku rubuga rwe rwa Instagram, arandika ati: "Ntago nari nzi ko ugira ubwenge buke, Khalfan Govinda. None se bitwaye iki kuba nasohora song yanjye? Iri ni iterabwoba ridafite umutwe n'amaguru. Niba ubabaye cyane, ngwino turwane, nkuvune utwo tuguru twawe cyangwa nguce uwo mutwe utari gutekereza neza." Urumva ko ni amagambo mabi cyane. Marina rero Deborah yaje kuba asubiza Khalfan Govinda, biza kuba rero bimubabaza, bimutera agahinda gakomeye cyane kabisa. Byatumye rero Khalfan nawe arakara cyane. Andi makuru rero agezweho ni Perezida Macron. Rero uyu rero nawe haje kuba hagaragara amafoto rero ari gukubita, cyangwa se umugore we ari kumukubita. Uyu rero bahuye umugore we ari afite imyaka 39, amwigisha mu ishuri, undi rero afite imyaka 15. Ibyo rero wamenya mu mubano wa Emmanuel Macron ndetse n'umugore we umukubye rero imyaka. Nyuma yo gukubita rero umugabo we urushyi rwo mu matama, Emmanuel Macron n'umugore we bakomeje kuba inkuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, bagirwa rero urw'amenyo. Bamwe rero batangira guhuza imyaka yabo n'uburyo bahuriye mu ishuri umugore yigisha umugabo. Emmanuel Macron kandi yahakanye ibyo gukubitwa rero, yabihakanye n'uwo bashakanye, avuga ko bari bari gukina by'abana cyangwa se by'abakundana. Mu mwaka w'1993 rero, Brigitte Macron wari ufite imyaka 39, akaba mwarimu kuri La Provinciale High School, rero yahuye na Emmanuel Macron wari ufite imyaka 15 y'amavuko, ndetse muri icyo gihe rero Brigitte Macron akaba yari mwarimu we, ndetse Emmanuel Macron rero akaba yariganaga n'umukobwa wa Brigitte Macron. Amakuru rero, Papa Leo wa 14 rero yahaye ubutumwa. Abanyafurika mu rurimi rw'Igiswahili, nk'uko byanditswe muri konte ye ya X kuri uyu wa 26 Gicurasi 2025. Papa Leo yashimiye ukwizera guhamye kw'Abanyafurika, avuga ko byiza kuko bakomeje kuguma muri Yesu, ahamya ko Afurika ari umugabane ufite ubuhamya wabwira isi muri rusange. Ubusanzwe rero amazina ye nyayo yitwa Roberto Francis Provost. Indi nkuru wamenya rero, Jennifer Lopez nawe wasomanye n'ababyinnyi be ku rubyiniro rero akomeje kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'isi muri rusange. Jennifer Lopez rero, umuririmbyi w'icyamamare w'imyaka 55, niwe watangije rero ibirori bya American Music Award 2025 rero nk'umushyushyarugamba, abikorana ubuhanga ndetse n'imbaraga byatunguye rero benshi. Mu gutangiza rero ibi birori byabereye i Las Vegas rero, J.Lo yaririmbye rero indirimbo 23 mu minota 6 gusa, asusurutsa rero abari aho rero n'abamukurikiranye rero ku isi hose mu buryo bwatangaje abafana n'ibyamamare. Kugeza ubu rero amwe mu mashusho akomeje kuvugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga ni ayo rero, ni ay'ubuhanzikazi Jennifer Lopez rero wagaragaye yambaye ikanzu yegereye umubiri we cyane kandi yaka, ari gusomana rero n'umubyinnyi we w'umuhungu, nyuma rero asomana n'umukobwa. Ibi byahise rero biba kimwe mu byo abantu bagarutseho cyane mu byaranze iri joro rero ryatangiwemo ibihembo bya American Music Awards. Ibi rero biri mu bikomeye ku isi mu ruganda rwa muzika. Mu ndirimbo rero 23 yaririmbye mu minota 6 gusa, harimo izakunzwe cyane ku isi nka Dance Again yasohoye mu mwaka w'2012, aririmba iyitwa Bird of Feather, iyi rero nayo aririmbana ya Perry Elisha, ndetse na Not Like Us ya Kendrick Lamar n'izindi zigiye zitandukanye. Amakuru agenda agezweho, wowe guma ahangaha. Niba utarakora subscribe, yikore kugira ngo ujye ubonera amakuru ndetse n'amateka ku gihe.